we papa wawe ariko nyine agace gato cyane abenshi bana byibajijeho bongere rwiya ukuntu muri bibi gunda cyane gukurikira ibintu byahanze nare buryo abantu bakora mu industries zabo buryo muzika nyine bagomba kuhinduranya ibintu kugira icyo gitekerezo nagikuye ku hari indirimbo DJ Khaled yakoranye na Rihanna so bakora basamplinga n'ubundi gitari y'indirimbo ya kera umva rero ni ibitekerezo nk'ibyo ngibyo kuvuga njyewe ndamutse nsuye mwe nkoze nk'indirimbo nkaba nasamplinga indirimbo ya kera niye nasamplinga iriya rero nyumva ko ari akantu nyine kuko ntabwo nubwo nkunda kumva indirimbo za kera cyane kubera ukuntu wenda production yazo yari yabaga imeze biragorana wenda kugira ngo uzumve cyane ariko kari akantu nyine karanyizwira biba binagoye kugira ngo ubishye mwese ariko byaranyizwiye nyine numva ko nabikora mu ndirimbo yindi rero igezweho muri kano kanya ni indirimbo wahuje The Ben Eva Bravan ndetse na Mike Kayihura ni indirimbo navuga ngo uyu munsi ikomeje kugenda ikundwa n'abantu batari bake tubwiye ko ino ndirimbo igitekerezo cyo kuyikora no guhuza abo bantu batatu cyaturutse he Zizou iyo ndirimbo rero igitekerezo abantu cyavuye ndumva nari ndimo ndanagenda nari ndi kujya mu kazi gitondo so nabwo numva nari ndi kumva indirimbo ya kera so nabwo ikintu nayikunzemo nyikunda nko banze yari irimo iyo ndirimbo ya kera ni iyihe nari ndi kumva indirimbo n'ubundi ya Fuso yitwa Rwanda uri nziza nkunda nko banze yayo numva harimo banze nko nziza ndayumva nyine ngeze kuri studio nje kubyisa mubiri gutekereza numva mfite dukora beat ariko nta gahunda nyifitiye nini so rimwe rero sinzi ukuntu iyo beat yari iri aho twari turi gukora na Deben indirimbo yitwa Ndaje dupurenga beat rero numva kubera ko yasongaga nyine nk'ikintu cya kera cyane ubwo nuko twagiye tunahinduramo gake so ayumvishe rero arayikunda cyane twahereye turanditse dushyize n'amagambo imara igihe nyuma rero sinzi ukuntu natekereje kugira ngo nyihindure nk'utundi tuntu niko guhamagara Mike Kayihura ndamwumvisha nawe ahita akunda indirimbo cyane nawe ahita arikodinga ahamagara na Buravan nyuma dushyira nk'amajwi ya Mike Zizo ino ndirimbo uburyo igenda ari benshi bagiye bayihuza n'indirimbo yitwa Rather Go Blind indirimbo ya Etha James bagiye bayihuza uburyo igenda beat yayo melody bati rwose ni imwe njye rero wenda reka mbwire itangazamakuru ntekereza ko wenda igihe kirageze ngo musobanurire abantu musobanurire uko muzika ikorwa wabwire bamenye ngo ubundi uretse kujya wenda tuvuga ngo hari iki kibazo muri showbiz tukavuga ikibazo ahubwo wabwire instruction ukuntu muzika ikorwa ukuntu bigenda mu byo kundisha kuko nujya kuri blues iyo ndirimbo nayo yumvise ntabwo nari nyizi ntabwo nari nanayizi ariko nujya kureba indirimbo za Bros nujya kuzifata zose ukazumva uretse n'iyo ngiyo umufate n'indi yitwa Tenesius ufate n'izindi nyinshi ufate hari abandi bagiye bakora izo ndirimbo z'amaturata ni nk'uko bavuga ngo zuke nufate injyana ya zuke ukumva ukuntu imeze urumva amazuke yose afite ahantu agiye guhurira so nufata rero indirimbo ya jazz of course zigira ahantu zijya guhurira so noneho abantu rero batabisobanukiye ibyo bintu bituma icyo kintu kiba ari mu mutwe cyo kuvuga ngo gushishura ari cyo bajya gushyira mu mutwe ariko nimwumva nk'indirimbo igenda Rwanda uri nziza umuntu uzi kumva muzika arumva icyo nababwiraga ko ari inspiration nayikuye ari mu byumba ntago iyo ndirimbo sinayo nayizi franchement nayimenyeje ubundi nyine mbona nanjye mbona ariko
nagitekereza kandi nagikuyeho nabivuga ntekereza ko indirimbo yose ikorwa buriya buri wese bafite ahantu yo kuri inspiration niko bimera nta muntu ukora ikintu ushumba we yabafite inspiration ngo yavuya ahubwo wenda biterwa n'uko abantu bafashe Zizu nyuma y'uko iyi ndirimbo ihogoza umuntu yavuga ngo ni video we wakoze cyangwa ba ni unofficial mufite gahunda yo kwisohora vuba cyangwa bitewe naho mufite nuko mutwe turi muri lockdown uvuga twari tisore tukore promotion comme ça dukore video binahuje n'ibyo ibyo turi kubona n'ibitekerezo twageze bintu byakutse abantu batuganirije urumva ko indirimbo igenda ikurwa ni kugenda ubona n'ibindi bitekerezo byakutse Zizu mu minsi yashize nabona gufite igitekerezo cy'uko ufite umuzingo ugomba gushyira hanze bimeze gute uzagenda ushyiraho indirimbo imwe imwe cyangwa uburyo bundi wateganije habo hagiye ntaza mu mashanjuma nyine bitewe n'ibihe turi kujyamo ibihe byo gukora biri kugabanuka kandi urumva imishinga ni myinshi nsigaranye indirimbo zigera hafi muri zirindwi kandi zose zigomba gukorerwa amashusho bifata igihe nifuzaga ko byibuza nzasohora nk'indirimbo byibuza zajya magenya icyarimwe izina nagiye zisohora gutyo gutyo kugira ngo ndebe n'amareaksiyo y'abantu ndetse n'isoko ryo kuzigurishaho byose urumva rero hari kugenda hazamo amashanjuma bitewe n'ubu buryo byo kuguma mu rugo turi gukora uko bikwiye ubwo usigaje indirimbo zigeze ku zirindwi zitarasohoka usigaje indirimbo zigeze ku zirindwi kuko album igomba kuba indirimbo cumi n'imwe ikabaho n'ama bonus track y'indirimbo ebyiri zanjye za kera n'ubundi nakoze ariko nzasoroma version yazo yandi izo zindi rero enye akaba ari indirimbo maje gusohora nyine harimo ibihogoza harimo karibuni bani harimo igiba romantike ndetse na ufatanya n'isi wenda tugana ku musozo watubwira ubundi nka Zizu Al Pacino ufata abana bahanzi ukabakoresha indirimbo zitandukanye wungukira he ese bo mukorana gute bo bakungukira hehe abo ntekereza ko bijyanye n'amasezerano wenda y'abantu bajya gukorana wenda baregere ko abari hagati yabo ariko babiri claire uko buri wese nyine yaba agomba kubona ahantu ari kungukira mu buryo bumwe cyangwa ubundi icyo nicyo tubanza tugakora ntabwo nyine amasezerano nshobora kugirana n'umuhanzi umwe ari nawe nagira na mundi of course ariko igihari ni uko Zizu wenda nagize amahirwe nyine poroje iba successful kugira ngo nsobanurire umuntu wese biroroha so kunguka rero kunguka nk'umucabitsi w'umuziki nyine bisanzwe so far wenda aho twinjiriza hagaragara hari muri ku maplatforms yacu nyine tugurishirizaho ibyo bihangano ibindi n'abaterankunga baza mu ntekereza ko ndi mu bantu bentroduje ikintu cy'abaterankunga mu bijyanye n'indirimbo ntekereza ko sofari aho ngaho Zizu Al Pacino urakoze cyane kandi ukomeze kugira ingufu nyinshi cyane mu muziki utera imbere urakoze cyane murakoze cyane nawe kandi